Perezida wa Gasogi United mutsinze ikipe ya Sunrise igitego kimwe ku busa n'umukino wo kwitegura shampiyona umwaka utaha w'imikino muri rusange ubonye utu mukino na ekipe uyibonye ute muri rusange ya ntekereza ko twebwe ni match ya mbere dukinye ya navuga pre-season buri twakoraga match d'entraînement no tudemi n'ibindi n'amakipe ageze mu division ubona ko Sunrise ifite fresher physique kurusha Gasogi kuko urabona yakinye maze gukina imikino myinshi ngira ngo kuri bwishwa ko ari umukino wa gatanu wa gatatu ubariyemo iyo bakinye bitandukanye urumva ko bari en avance ariko icyo nakunze abasore bacu kuko urareba ugasanga aho muri premier mita yari ikipe nziza cyane ariko urumva ntago icyari kigamijwe so kuvuga ngo ni insinzi nubwo nayo ari ngombwa ituma abakinnyi bagira confidence ariko cyari kigamijwe no kureba ninde wakina ahangaha kuko urebye nk'umugaridiye mwiza uri pose partnership ya Imabre na Enoch nayibona ari nziza ngira ngo twagize amakabaza Enoch ya Imabre kuko muri mita babuye mukubise nk'ukora agira ikibazo ku mutwe bangombwa ko dakomeza hajyamo uriya mu defenseur wundi nawe ubona Stefiel ubona utari mubi ariko utaramenyera kuko ntekereza ko akoze umwitozo ibiri niba atari umwe urumva ko na buriya kinye neza ugereranyije ahubwo habamo akantu ka instabilité ariko narebye twagize n'amahirwe make kuko aba bana bitego bari kuba barangije kare kuko niba urata occasion nete nkiriya uyu mwana Rivaldo ukongera hiriya occasion nete ya Kabanda sincerely mapala nabyo usanga ari ikibazo ariko ni nabyiza yuko ubatoza babibonye bakabareba icyo bakora nicyo twifuza kongera ariko mbibutse yuko tutagize n'amahirwe yuko harimo abakinnyi bacu bamwe barwaye tutashoboye kuzanana ntekereza yuko nidukina na Bugesera abatoza ngo babibonye bazareba byinshi kurushaho tuzagiye kugera kuri match ya Rayon Sport ikipe yahiye ntekereza ko zayimaze gufata isura nziza ariko urareba individualite kuko nureba nk'uyu mukinnyi risere uramubona ugasanga byanze bikunze ngira ngo abadefenseri basanize babajyane muri ka massage ure wareba Maripango wareba uyu mukinnyi ntuza Muderi wareba Idrissa wareba urareba ugasanga barakonstituiza bakuba ku mukino ibyo kudegaje ubona ko bitarimo ariko yuje izarushaho none ubongere mobilité rapidité buri kimwe cyose ibintu biryohe ariko ndatekereza yuko tuzakora byiza kurushaho Perezida cyane makuru y'amatsiko ngira ngo mare warashyizeho prime kuri iyi match ibintu nk'ibyo ngibyo washyiraho prime make y'ikize prime kuri sanezi twirwa tunyuka buri munsi seriously rwose kasugi kwiriye kubakwa nirinze kubikomozaho ariko none kameme oya we hawe nani ikipe mumaze gukina gatanatu itabatsinda washyizeho kuri n'inshuri 10 n'ubu nubwo twasubiramo ntabwo yadutsinda rwose ibyo hatazajya n'umuntu uvuga ko Hassan aragerageje abandi batsindwaga bitanu antukana na Muferista kuri no match yitwaye neza kubatsizwa igitego kimwe c'est très bon bya prime wapi ariko sitanga prime izi match Perezida noneho kugira ngo wenda icyabatangaje buriya mu mero ya Gasogi nago ari ikipe twavuga ngo dukore urugendo tubyuke saa 10 tuze gukina ahari bakipe niko abigenza ikipe yaje hano irara hano irya hano iraruhuka ikina match kuko turategeza ko match tugomba kuyihaspe nk'iya match zisanzwe iyo niyo difference wenda icyabatangaje nuko match tutayishyize saa 4 wenda ngo dukine twirukanka no ntago dushatse twara hano n'icyumwe dushatwa ndakora hano n'imitsozo tukazagenda Gasogi ni ikipe ikwiriye kuba President noneho kubigendanye na ritme hari uburyo uvuga ati nibyi cyari kigambire wese ugutsinda no kura ritme aho bigeze ujanishije bigeze ku kigero cyakangaye nabari ikipe ibanzamo watekereza ko ari ikipe type urabona atari bi kuko Sunrise ikiniye bamaze kuvanamo Risere bavanamo Kevin bavanamo Maxwell sinzi undi bari bavanyemo ubone yuko defense yabo nibura irahumetse kuko ari ama vaivie yaba Kevin n'amakuruzoma kameme yari yateje ibazo bikomeye cyane ntekereza yuko kuri ritime urabona bari abahungu barakina kipira kina kandi cyakabiri iyi ni match ubwayo concentration yayo ntabwo ibinga na concentration ya match ya championnat ya manota ya prime yes nifuza ko Sunrise izatubona tuje gukina koko prime twayishyizeho mukatubona uko dukina ikibazo championnat irenda gutangira kandi ngabe ya championa ikino ambere muzabona mu mateka yacu nago turatsindwa match ya mbere yo Rayon Sport tugeze no guhura nayo dufite ikipe yageze mu division ariko ntekereza yuko yagiye irira sibyo ahubwo ikimbabaje ni kimwe nuko mugiye kubona ubwambure bwa Rayon Sport ubundi yabashukaga
tugiye kuyambika ubusa ku karubanda mu irembo yayo nta kibazo nayo ubwayo iracyiteye kuko yirukanye abo yirukanye so ruvuta afite ikibazo yubwayo ifite ikibazo twebwe rero cyo dushaka ni kuyambura ubusa mukayibona neza muri noir blanc kuko ubu ngufitemo bibara bya quadre chrome iragenda ibashukashuka uturashaka tuyibereke neza muyibona nta bintu bya car separation byinshi mugomba uko moje kubigendanye na championat muvandimwe akubaje kuri match ya mbere umaze iminsi ukurikirana imikino yaba police ejo ndi warayirebye imikino ya Rayon Sports na Zaper warazirebye uyi match ya Sunrise yawe hari n'izindi wagiye ureba ishusho ya championat mwaka utayimeze tete izakomera by the way mbere yo kubwira abantu birinde Sunrise ishobora kuzatanga akazi kuko uko abantu bajya kuvuga abantu bajya ngo nabonyemo kwifitemo ifitemerima nziza buri nkuri ya mwana ukiramo hagati menya ari umunyegana ukiri mwiza cyane no mirongo ari mwiza yese urabona ukabona ari umukiri mwiza wenda utundi natwe tuzagenda tuzura urabona ko nambogwa afite forme urumva ni ikipe ikomeye cyane ibintu bizaza champion zakomera nabonye police police yitonde isanda izishobora kwinywesha amazi mwitonde ndakubwiza ukuri iyi Sunrise izahakaza polisi nive muri biri byayo yavuze ngo yatsinze polisi ya Kenya ko yatsinze Rayon polisi ya Kenya ikavanamo abakinnyi 8 mu babanje muri Rayon ikagenda ikagerageza gukora ibyo yakoze gatekereza yuko zabikoriye iyi Sunrise yiza kuba iyagayagari kuri ibitego 10 ariko Sunrise yirwanyeho Sunrise irakomeye abantu bitonde ndakubwiza ukuri police fs ibyo mwagiye mu Kagera izo zakagira ni nko gutembera ejo amakuru yangize ko mwakinye iminota 40 mwakira rangira nako nagashye ariko icyo mbabwira cyo isandaye zizabahakaza.